Uyu Monsenyeri, turabasuhuje ni mu kiganiro turi kwibuka ndetse no ku ni igitaramo cyo kuzirikana ku murage Musenyeri Nikodemu Nagize iki yasigiye Kiliziya y'u Rwanda. Ni muri urwo rwego namwe tubahamagaye kugira ngo tuganireho gatoya. Turabashimira umwanya muduhaye. Musenyeri Nagize iki mu muzi w'iki mu muzi gutema ijambo muri make. Musenyeri Nikodemu Nagize iki mu muzi mute? Jyewe ni umuvandimwe wanjye, uriya ni mukuru wanjye, muzi rero mu muryango, namumenye muri Kiliziya, cyane cyane nk'umusaseridoti. Ibyo bintu byombi navuga ko ari nk'umurage ukomeye, mbonamo mukuraho, atari nanjye njyenyine, sangiye n'abandi n'abavandimwe, ni umuntu rero w'Imana kandi w'abantu, yewe muntu w'Imana n'uw'abantu. Ubusaseridoti bwe yabukoresheje mu ngufu zabwo zose yuzuza imirimo ye nk'umusaseridoti, abanira abantu, afasha haba mu bikorwa haba mu bitekerezo, ariko cyane cyane yari umuntu watangaga amahoro kuri buri wese waje amusanga. Monsenyeri, mu gitabo cyitwa Kwitanga n'ituze no kuvuga igikwiye gusa cyanditswe na Padiri Jean de Dieu Tumushimire, ku rupapuro rwa cumi hari aho mugira muti nta jambo ridakenewe muziho. Mwashaka kuvuga iki? Umuntu arwara aho abogamiye, ariko amaze igihe kirekire atavuga, ariko rero museka amubwira nawe igihe yari acyumva, aravuga ati nibyo n'ubundi wavugaga makeya ariko akavuga y'ingenzi. Nicyo rero Musenyeri Nikodemu ntabwo wamwumva avuga abandi abavuga nabi cyangwa se icyo ya araceceka akakubwira ibyo ukeneye ibigukwiriye ukeneye muri ako kanya, haba ku batoya haba ku bakuru n'abantu bose. Hasigaye akagusekera akagushyiraho areze ukamubwira akakumva akagira icyo agacishamo akajamba akakubwira nawe, ntabwo wakumva kurenga mu magambo ngo agusatire oya, ariko aragusubiza agusubiza iyo agomba kugusubiza n'igihe agomba kuri gusubiza. Nicyo nashakaga kuvuga. Yego yego. Mubona ari iki umuryango w'Imana dukwiye kumwigiraho muri rusange? Nicyo adusigiye mbese nk'umurage nk'abakristo? Buriya rero burya ubukristu bwacu bugizwe n'ikintu kimwe, uwacyumvise aba yabwumvise, ni urukundo rw'Imana rwa mugenzi wawe. Ibyo bintu rero Musenyeri Nikodemu yabibayeho ku buryo ntangarugero, yaritangaga nk'umusaseridoti igihe cyose akagikoresha w'abantu serivisi z'ibyirukamana, akitanga nk'umupadiri ufite igihe cyo kumva abantu. Ntabwo washakaga ari umuntu ukumva yihuta, yagutegaga amatwi bakamubwira nawe akagusubiza. Mu by'ukuri ya ingabire y'ubupadiri yayikoresheje neza kandi igihe cyose. Monsenyeri, reka mu izina ry'abadukurikiye muri aka kanya tubashimire umwanya muduhaye kandi dukomeza kubifuriza ibihe byiza.